Itangiriro kandi ukabiherezo kwiringira uwo witwa itangira akaba n'iherezo nako bisa kuko nibyi nabwo waza ntagushaka gukorwa n'isoni byingiro atanga n'ibikoze isoni kuko niwe tangira akaba n'iherezo ibyo rero niba ari we tangiriro akaba n'iherezo biranyuranye cyane no gutekereza ko ari ibyi ukwiringira umuntu usanzwe ushobora kuba yakuhemukira cyangwa saka gira ibyo akwangiriza n'ibindi muri uwo mujyo ahubwo data ashimye cyane ko ateye gutyo none nacyo gituma umwanditsi wa Zaburi igice cya 20 in fact Zaburi ya 20 ko babyite Zaburi ya 20 tuvuga igice Zaburi ya 20 umurongo wa 5 ndasoma imirongo mike aravuga ngo iguhe icyo umutima wawe ushaka isohoze inama zawe zose tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu Uwiteka azasohoza ibyo asaba byose ibyo azasohoza Uwiteka asohoza ibyo usaba byose Imana ishimwe so Uwiteka wasohoza ibyo usaba byose ubwo ni ukuvuga ngo ariringirwa wamwiringira wamwiringira wamwegamira wamugirira icyizere ugasubiza ibyo usaba byose none menye yuko Uwiteka akiza uwo yasize azamusubiza ari mu ijuru rye ryera azamushubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kwe kw'iburyo ubundi iyo havuze ukuboko kw'iburyo nagwa ari ukuboko kw'iburyo ugeranje n'uko iyo umoso iyo yakoreshaga ijambo kuboko kw'iburyo abagashaka kuvuga imbaraga ze ubutware bwe so na rero havuga ngo azamusubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kwe kw'iburyo ukwereka ngo azamukirisha imbaraga ze zikiza bivuze ukuboko kw'iburyo ukuboko kw'iburyo ni imbaraga zima simana ngo yisubiza yisubirisha imbaraga zayo urumva intege zayo ziruta intege nye zayo ziruta imbaraga abantu ariko ngo yisubiza isubirisha imbaraga zayo ushobora gutekereza rero ikintu cyitwa imbaraga z'Imana muri ubu buryo uburyo zidasanzwe n'ibintege nke zayo zikora areba imbaraga zayo icyo zishobora gukora
umurongo wa munani nashakaga no kwitsaura uvuga ngo bamwe biringira magare abandi biringira amafarashi ariko twebweho tuzavuga izina ry'Uwiteka Imana yacu yavuze kuvuga izina ry'Uwiteka Imana yacu ariko kuvuga twebwo twiringiye n'uyu nguyu yitwa Uwiteka Imana yacu barunamye baragwa ariko twebweho turahagurutse turema Uwiteka kiza umwami kandi udusubize uko tukwambaje. Now ndagira ngo ureba ha ku murongo wa munani Zaburi ya 20 umurongo wa munani yitsa ku ngingo ikomeye avuga ngo bamwe bamwe mu by'ubuzima biringira amagare bera mwereke yuko ijambo amagare kuri iki gihe igihe yasobanuraga bamwe biringira amagare amagare ari kuvuga byabaga ari ibikoresho by'ibirwanisho kuko nago byari bisanzwe kuwarwanaga urumva barwanishaga amacumu bakarwanisha imiheto bakarwanisha imiheto n'imyambi bakarwanisha inkota ariko ntabwo byari ibintu bisanzwe kuba umuntu afite amagare barwanisha uriya ahema uburyo yagiye avugururwa ama char de combat ibifaru birwana kera hari amagare y'intambara kuko urumva umuntu mu kugwa kwe yaragiye aragwa intambara zibyuka muri yo nko yakobye bivuze ngo intambara zivaye zitari mu byumwebwe murarikira noneho uko kurarikira guturuka mu mitima yabo utari kwiza ngo kwazamuka abantu bakumva mwiye gushaka igare kugira ngo nzabone uburyo nivuna abanze banje noneho amagare urumva cyabaga ari ikintu kidasanzwe ngani nk'intambara bise rero bajyaga kurwana ugasanga bo nta magare bafite aribo bagiye kurwana nabo ngo bafite amagare n'amafarashi menshi witeka kabwira n'ubundi muraza gutsinda nubwo bafite amagare nubwo bafite iki amafarashi intambara ntago byari iby'ubutembere byo gutemberezamo abantu byari iby'intambara bamwe biringira amagare abandi biringira amafarashi si urumva amagare yabaga akomeye ariko noneho iyo bagufite amafarashi intambara menshi nabyo byaguhaga ibyiringiro na mwumva ibyiringiro ni cya kintu uva uri ufite sekirite ufite ufite umutekano utekanye kuko ugifite urabibona ugomba kuba utekanye ko wumvaga kutekanye kuko ufite icyo kintu bamwe ngo baritonda baravuga bati byiringiro byacu byose turabifashe tubishyize mu magare icyo kintu rero kiri dangerous icyo kintu ntabwo ari giteye impungenge icya kabiri abandi bati n'amagare nayo dufite ariko dufite amafarashi ibyiringiro byacu byose tubishyize mu ki mu mafarashi so ibitagiye mu magare nibijye mu mafarashi now biragaragara ko nta muntu numwe wabaho adafite icyo yiringira ikibazo ni ibiki wahisemo kwiringira ese ayo magare mama nayo kwiringirwa ese ayo magare ntatsindika ese ayo mafarashi ntibayanesha
ukibyiringiro byanjye nabishyira mu magare n'amafarashi. Ese naba nzi Uwiteka Imana yacu ikomeye kurusha ibyuzi bikomeye, irwana ntitsindwa itarigeze ineshwa n'umunsi n'umwe, maze ibyiringiro nkitonda nkabishyira mu bineshwa harutaneshwa muzi abikwereka ko abantu cyambere batazi umwami, umwami wacu Uwiteka umwami Imana. Naho nicyo gituma bahagurukira mu byiringiro byabo bakabishyira mu magare n'amafarashi. Naya magare n'amafarashi agarariye byinshi. Ni ibice abantu bashyiramo ibyiringiro bakumva baramutse babifite baba batuje. Ese ni ubutunzi? Ese ni imyanya runaka? Ni amazina akomeye se? Nyamara twese turabahamya ko ibi ni ibintu bitari ibyo kwiringira, kuko nibiza bihita n'iby'igihe gito utashyiramo ibyiringiro byawe. So nicyo gituma uyu mwanditsi avuga ngo bamwe biringira amagare abandi bakiringira amafarashi, atari ko twebwe ha uri mu gihecyishuro muri twebwe, mu gihecyo cya twebwe cyangwa muri bamwe, tuzavuga izina ry'Uwiteka Imana yacu, Imana ishimwe. Reba umurongo wa 9 uhura neza no wa 8 ufite aho uhuriye, ufitanye isano. Ngo barunamye baragwa abaye abiringiye amagare n'amafarashi. Ntibigeze babona icyo bayashakagamo, ntibavomye intsinzi bashakaga, bashyize ibyiringiro byabo mu magare no mu mafarashi, maze bunamye baragwa. Urumva umuntu bamwe niba ari kwita barunamye baragwa. So niba ari guhuza n'abunamye bagakora iki bakagwa. Noneho ku rundi ruhande akavuga ngo ariko twebweho turagurutse turema. Ngo ariko babandi twiringira Uwiteka ngo duhaguruka n'imbaraga ngo kandi tukarema. So kwiringira Uwiteka biguhesha imbaraga zo kurema, biguhesha ubutware budatsindwa. Reka tuvuge ngo niyo ibyo bintu bya bidahari, ngo ariko imbaraga z'ibyiringiro twiringira mu Uwiteka duhagurukana kurema. Ese ni irihe tsinda wahagararamo? Itsinda ryunama rikagwa? Ubwo ari kuvuga abantu benshi bagize ibyiringiro ko utangira uvuga uti ibyiringiro byawe utabishyize mu Uwiteka, muri make bikaba mu magare cyangwa mu mafarashi, bikaba mu bintu, mu bantu, ahantu bigiye bitandukanye, ushobora kugira ngo ibyo bintu rwose wahisemo neza mu bigaragara, ariko bisoza habayeho kugwa, bisoza umanuka hasi. Niba uri kureba ari kuvuga ngo barunamye baragwa, kugwa ni ukumanuka, ariko ngo twebweho twarahagurutse turarema. Urumva bamwe bari kumanuka abandi bari kuzamuka, ngo impamvu yonyine uzamanuka nuko ibyiringiro byawe utabishyize mu Uwiteka, ngo ariko impamvu yonyine kuzamura nuko ibyiringiro byawe ubishyira mu Uwiteka. So Uwiteka niwe uzamura ibyiringiro byawe akanakuzamura, ariko amagare n'amafarashi ntabwo wayiringira, biramanuka bikagwa hasi. Ushaka kuzamuka aravuga ngo n'ubundi ni mu Uwiteka, uwo ni we soko y'ibyiringiro. Ni nayo washyira mu byiringiro byawe mu buryo buhoraho, ukaba wizeye intsinzi utamanuka ahubwo uzamuka. Shalom shalom. Ufite izina.